ubuhamya bw'ibintu nabonye narutse ikinyama naragiye mvuye hano amaguru yarabyimbye ateze moto bitanu noneho ibindi byose kuntu bagura ni imiti nanywe birasohoka byarangira nk'amavunga nkirambiye noneho ku kintu cyaraje kimfatanya hano sinyumve kinkagatije mu nda akaba ubusa ubwo narutse ikinyama ati wowe uhite witahira uraza gutegereza igisubizo uri bumbwire navuye saa 9 saa 11 bahise bampamagara yararwajwe n'umubyeyi mushiki wanda yambaje Patrice yaza atira telefone arampamagara aravuga ati banguka barimo baragushaka nese bigenze gute ati nyamara ati hari ikintu tubonye ati akana karavutse nese birashoboka ati yabyaye Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavuta TV online nizere ko mumeze neza cyane kandi mukomeje kubana natwe mu gano bitandukanye nizere ko mwamajije gukora bya bindi duhora tubashishikariza kudukorera niyo nkunga tubasaba kugira ngo mudutere inkunga tubasaba rero nta yindi niyo kugira ngo mudukorere subscribe kugira ngo tubashe kubona umubare w'abantu biyandikishije kandi bidutere imbaraga zo kugira ngo dukomeze gukora no kubakorera dushakisha amakuru hirya no hino nkuko rero muri kubibona kuri kamera yo Mavuta TV online dufite umubyeyi tujye kuganira nawe nagira ngo ubanze usuhuze abadukurikiye muri kano kanya mubyeyi eh muraho neza ngiye nitwa Makaro kwa Yolanda ngiye naje kwivuza hano mpazana umwana w'umukobwa yari afite inda baramuzinze noneho indika yayitanira ibipapuro muzana uno mugabo aramuvura umwana arakira arabyara babyaye undi wa kabiri nyuma yaho nabonye abandi babyeyi bameze nabi nabo bangana nk'aho ngereye maze kubazana abantu umunani n'umwana wanjye wa kindi nanjye wizanyije ubundi baranteze ibintu binyinjira nk'inzuki ibintu binyinjira nk'inzuki bikajya binyinjira dore ko nabaye amaguru yaratubaguritse yaje aramfasha mu muti nawe aratuvura turakira urumva nta nubwo duhenda abona ko turi ababyeyi n'amafaranga dufite akatuvura tugakira bose nta muntu waguye avuye hano bose barakize urumva namuzana iyundi nuko naje nta gahunda afite yo kujya yarambwa tuzanjyane nanjye aho hantu bamvure umugabo we ngo yaragiye asenya inzu ye isenyuka mu kwezi kwa yamvura nyamwinshi iriduka gato umugabo agurisha amabati bajya kwinjira ahandi babyanye gatatu ati nanjye uzanjya hano hantu bamfasha mba namuzanye byateye ko ntaguruka ntabwo ngiye sindi bubungere njye kwizanira umuti wo kwisiga nzamugarura kuko rwose umugabo aratuvura nta niwe arya iby'ubusa amagambo ajya akaba ari ayo murakoze hanyuma mukecu waje uturutse hehe ngiye mvuye hano mu rugabano rwa Rulindo na Gasabo hantu bita muri Redeni waba uhazi ku bitaro by'Irutongo niho mvuye uyu mugabo tujya kubonana yasanze Nyacyonga umwana wanjye yari afite inda baramuzinze noneho aza kumbaza umubyeyi wacuruzaga Nyacyonga acuruza imiti mubwira ko yapfuye ndavuga se nawe uri umuganga ati mutekereza hamwe ati uzamuzane umwana mukuvurira umwana bari baramurozi no kumubaga kwa muganga yazanye umura ariko yamufashe ya miti ntiyapfa umwana naragenda afite n'undi tubona na gutyo rero nanjye abantu babona baramvuriye wa mwana bakambaza abarangira nk'abazana hano amaze kuvura abagore umunani uwo mukobwa wanjye wa 9 nanjye wa 10 ntawe yagira ikindi kibazo namuzaniye hambere nawe arimo kuvuga ati yamuzaniye udufaranga dukeya 3500 amufasha umuti kuko ntabwo yagendaga ariko arimo kubasha kugenda kuvuga ati ngenza uzansubize hahandi sinahamenya azamvura inkiri muhigura urumva rwose aravuga nta marya iby'ubusa ntawe yakabyamirenge atuvura mu bushobozi bwacu tukaba nk'inshuti hanyuma hari abantu batajya bizera abavuzi gakondo bavuga ngo bakoresha amashitani bavura nibyo niko ubibona nawe aratuvura nk'ubu iwanjye hagwaga ibintu nijoro ahantu nkuye nk'amakomahara aho inzu yubatse nta biti bihari kumva ibintu ngo pu
nicyo njya kubaranguka kikaguma hamwe umutima ukakurya ubu ngubu umuti yampaye ubaye ubuhamye bw'ibintu nabonye narutse ikinyama naragiye mvuye hano amaguru yarabyimbye ateze moto ya bitanu noneho ibindi byose ukuntu bagura ni imiti nanywe birasohoka byarangira nk'amavunja nk'ibandi noneho ku kintu cyaraje kimfatanya hano sinyumve kinkagatije mu nda akaba ubusa ubwo narutse ikinyama cyaje nk'ikinyamushongo gitinyemo kikiraso ndakibobwiye uyu munsi ndakiruka kirutse mu mazuru hanutse ikindi nari yigosheshije ubundi umuntu w'inkomboro umutwe waravuyeho urundi runyama nkereka abantu noneho kubera ko ya miti yampaye imbere yo gikike nticyagwa mu nda gifata hano kandi nakwika nahubana nk'ababara ubutinyima bw'ibinyama bimeze nk'ibiteza ngo ni bya bintu byaninjiraga bimeze nk'imiti bayinzukirwa mu mbuto ubwo yarahamagaye ambati umuti nagura kumaze gutinya niko se ndi mu buriri no kuvuga singishoboye no kurya sinabyaga itako ryarabyimbye dushaka gusubira hano banziri ku mwenda hano sinakandagira ariko ubu urabona ko ndimo gukandagira ndimo kuza izi ni inkovu ntawa nkene ibya bintu bishoboka mu maguru ubu hose amaguru niko ameze hano nkaka byose byari byarabyimbye neza neza amenyo yakuriwemo n'intambara ariko n'igihanga ntabwo namiraga ahose harabyimbye agatuza kararengiwe rwose batuvura abanyananga n'ubu murakoze cyane turabashimiye ntabwo yari nkunda kunyaranyara nemera umuvuzi umvura ubwo ati jya kunywa umuti n'uburangiza ugaruke urumva namuhaye inoti ya bitanu na moto bitanu rwose icumi akaramvura rwose batuvura nta muntu w'umugaye ubwo abantu benshi baramugana nuko basanga bamwe nta mikoro ya korona yateye ufite agatoki ntiyatengeho nk'izagurwa abona ikimujyana benshi bararwaye ko baramugana abakira ku buryo bafite ntabwo abahagamo amafaranga twagiye gusura muganga twasanze abarwayi batandukanye baje kwivuza ariko hari n'ababa baje kumushimira ko yabafashije bakakira indwara bari baje kwivuza turimo turaganira rero n'abaje kumushimira batandukanye kandi nk'uko mwagiye mubibona mu bihe bitandukanye twagiye tubagezaho ibiganiro bye bitandukanye aho hari n'abandi bagiye baza tukaganira nabo bakatubwira uburyo yabafashije wowe tugiye kuganira witwa nde ngiye nitwa Rukemanganizi Leopold hanyuma tugusanze kwa muganga waje kuhakora iki kwa muganga yewe hano kwa muganga ni umuturanyi ariko twaturanye ku buryo tutari dusanzwe tuziranye twamenyanye kubera uko abantu bagenda bahaha bagahurira hano ariko noneho bakaba inshuti bitewe n'ikibahuje ukabijwe n'uko umuganga uyu nguyu yitwa Habinshuti Jean Pierre twahujwe n'iki rero njye namumenye muri 2008 ntabwo yabaga muri ino nzu arimo ahantu yabaga iriya hirya kwa Kasimu ariko noneho umuntu aza kumubwira ati hari umuntu w'umuvuzi uba hariya witwa Habinshuti Jean Pierre ndavuga ni umuntu w'umuvuzi se ubwo avura ibiki biba ngombwa ngewe kuva mu bwana bwanjye nari umuntu ucokoza cyane nkavuga ndereka njye kureba uwo muntu w'umuvuzi avura ibiki njya kumusura pe turaganira arambwira ati ndavura indwara izi n'izi ikibazo icyo ari cyo cyose ushobora kumbwira nkagukemurira ikibazo ariko ubwo nari ngiyeyo nari mfite umubyeyi uturuka ibyumba bari bararoze atabasha kugenda afite ibintu bimujaganyura mu maguru agafata icyuma akikuba n'icyuma umubiri umurya agafata icyuma akikuba pa n'inzara noneho ntabashe no kugenda ndavuga nti reka mujyaneyo n'esende umubyeyi mujyanayo yabaga ahantu mu kazu k'akayitaje aho bitaga kwa Kasimu munsi nimo yakoreraga ndagenda turinjira baravugana amubwira ibibazo afite simbizi ngewe ntabwo nari ndi kumwe nabo ariko aza kumuvura umubyeyi arakira amaze gukira
igitangaza cyaje kubaho nari mfite umwana wa mukuru wanjye wabaga inahangaha wari warahashakiye ariko ku buryo ntazi kwa kunda abana baturuka mu cyaro bakaza I Kigali ntibamenyane na famiye aza gushakana n'umugabo none haza kumutera inda baza kujya mu kirokore none uwo mwana aza kubimbwira nyuma umugabo yaramuteye inda inda biza kugira ubwimufata ariko ubwo twabaga mu nzimwe hari ngiye ubwo uwo namwita ni nk'umukwe wanje twari turi kumwe mu nzu kuko nakodeshaga inzu nini turi kumwe mu nzu tuza kumujyana kwa muganga none bazana bya bindi bya kirokore ngo yesa zabikora aragenda amara iminsi 5 kwa muganga ari kunda babwira nti mwaretse tukajya mu bavuzi ba kinyarwanda ngo yango abavuzi ba kinyarwanda ntabwo tubemera ngo yesa zabikora njye umuganga wakoraga hariya riri yavuriro rya yavuriro ryo mu rugarama niho yarari hari umuganga twari tuziranye arambwira ati nyamara uyu mubyeyi baramuroze bamurogeye kunda ati noneho icyo nagukora kubera ko twari tuziranye ati icyo nagukorera shaka ukuntu umujyana mu buvuzi bwa kinyarwanda umwibe umugabo we umujyane umuvuze mu buvuzi bwa kinyarwanda naje kumutwara saa 11 z'ijoro muzana hano kwa Bwinshi Jean Pierre ampa umuti aravuga ati ongera ugende turagenda mu gitondo muganga aje gukora control yasanze umurwayi ari ku gitanda ntiyaraza aho twagiye ibise bihita biza bamuha transfer ku muhima tumujyana ku muhima tumugejeje ku muhima kigera bakimara kumwinjiza ari ababyarira maternity muri maternity tugitera aravuga ati no kumubaga baramubaga basanga umwana aryamye mu ishashi urabona uyu mufuka uva mu isukari ya shashi ibirimo imbere umwana arimo aryamye baramubaga basanga umwana aryamye mu ishashi ariko umwana ari muzima umwana ubu ni mukuru uwo mukobwa wa mukuru wanjye yitwa wa Sekurudina tuye hano rwa Rutabura n'ubu yabitangira ubuhamya yarabyaye kandi yagomba gupfana n'umwana yarabyaye umwana ariho na nyina ariho nyuma yaho urabona uko angana nanjye mfite umwana w'imyaka 8 wavutse 2012 yitwa Mizero Jean Pierre nawe inda ye yaraguranye cyane ku buryo agomba gupfana na nyina nawe nyina yagiye kubise iminsi 7 icyumweru cyose nawe bara nimba bari baramuroze sinzi ibiki n'ibiki sinzi uko byari bimeze turagenda tumujyana hariya mu bitaro baduha transfer ku muhima ageze ku muhima biranga kubyara biranga bakavuga bati ni tumubaga arapfa nzahano kwa Bwinshi Jean Pierre arambwira atereka ngo uhu muti ugende uhu umuntu umurwaje agende awu musige kunda amujyane nk'umuntu ugiye kumwoza kumwuhagira muri dushe mbese awu mwuhagize cyane cyane kunda undi awukire mwibase awicaremo ati wowe uhite witahira uraza gutegereza igisubizo uri bumbwire navuye saa 9 saa 11 bahise bampamagara yararwajwe n'umubyeyi mushiki wanjye yambaje Patrice yahise atira telefone arampamagara aravuga ati banguka barimo baragushaka ntese bigenze gute ati nyamara ati hari ikintu tubonye ati akana karavutse ntese birashoboka ati yabyaye naragiye nahise mfata moto njyayo ndagenda no kwinjira bibi ikibazo ndavuga nti ngewe ntinjiye ngo mbone kuko ko ibyo bintu bishoboka
ntacyo dushobora kuvugana n'abaganga turaserera mita ninjira banyere ku ruhinja barunzaniye mu muryango baravuga bati ntiwemerewe kwinjira hano ruhinja barunyereka ndavuga nti Imana ishimwe ntubundi ndagiye ndyame ninshaka nzaryama iminsi itatu n'abandi bantu bazagemura umwana ahita avuga ubu umwana arimo ariga hariya kwa Gisimba afite imyaka 8 yitwa Mizero Jean Pierre ariko nawe yaragiye gupfana na nyina uhamye rero ntanga kuri aba inshuti Jean Pierre cyane cyane icyo ngewe mushimira nuko sinzi impano Imana yamuhaye kuko niba afite ukuntu areba mu muntu akareba ubushobozi bwawe akavuga ati eske ndamuca aya naya naya arayakurahe ariko niba uje umwiyambaje umutabazi aravuga ati ndabona nta bushobozi ufite ariko reka ngukemurire ikibazo niba ngombwa uzanshimire ahubwo twebwe ikibazo tugira nuko tubura ubushobozi bwo kumushimira ibyo zagiye dukorera ariko ikiza twamushimira nakomerezaho nagumye afasha abanyarwanda kandi hari indwara nyinshi hari n'ubugome bwinshi abanyarwanda bafite ariko kwa muganga badashobora kubona ariko bafite impano yo kububona icyo kintu turakimushimira kandi nakomerezaho gusa sinzi Imana bari izamwihera umugisha ariko ngiye ibyo yamaze kunkorera ni byinshi none hari nari ntarutse iyo umuntu yishimye hari nibyo yibagirwa hari umusore twabanaga witwa abana bashaka Gabriel umunyabutare none n'umwana twabanye tubana no mu nzu pe noneho aza gusara niba ramadayimoni yamuteye niba ari ibiki n'ibiki akarara kubita inzugi akagenda ku mabutiki aho azi butiki akavuga ngo inzu yanyu bayimennye ngo ibintu ngo babitwaye babisahuye abantu bakabyuka bagahuruza abanyerondo bagasanga ibintu biracyarimo nta kintu basahuye naho kumbi yarasaze akagenda gafata inguma gakubita ku kibambazi ukagira ngo ikibambazi kiraguye ariko abinshuti yaramuvuye ubu ngubu uwo habana abana bashaka Gabriel turi kumwe hano muri karitsiye munamukeneye mwamubona ubu ngubu yarakize ubu ngubu n'umusore ariko yaragiye gupfa yari yadupfanye natwe twibaza ni iki tugomba gukora ariko uyu abinshuti Jean Pierre rwose turamwemera turanamushima kandi icyo tumushimira nuko areba ubushobozi bw'umuntu akavuga ati aho kugira ngo umuntu apfe niba adafite ubushobozi ngiye ngomba kumufasha nawe azafashwa n'Imana murakoze cyane nimba hari icyo mumbaza mushobora kukimbaza icyo nakubaza ni kubigendanye nuko abantu bakunze badakunze kwizera ibuvuzi gakondo bumva ko ngo abavuzi gakondo aba ari abatekamutwe wababwira icyo muri kano kanya ngewe ikintu ngomba kukubwira kugeza n'ubu none se kubera iki na leta yemera ko habaho urugaga rw'abavuzi gakondo nuko hari indwara zidashobora kuvurwa no kwa muganga ngewe sindi umuvuzi gakondo ariko reka nguhe urugero ngewe ntango umuti wo kurya inyama ku muntu utarya inyama sinje kwipresenta hano ariko ugiye kwa muganga waravutse utarya inyama kwa muganga hari ikinini baguha cyo kurya uwo muti ariko ngiyewe ndawufite ndawutanga ubuvuzi gakondo bafite uruhare runini bunganira ubuvuzi busanzwe ariko abavuzi gakondo turabemera hari imiti bazi hari imiti batanga none se amashitani uzajya kwivuza kwa muganga uje kwivuza amashitani bazamenya bayakuvura ngo kibazaguha ikihe kinini bazagutera uruhe rushinge ariko hano baraza bakakuvura ubwo se iyo ubona muganga nk'uyu nguyu aguhaye umuti akakubwira ati aha naha ndabona harimo hatutumbamo amagufa bakuroze ukabona amagufa aratungutse avuyemo kwa muganga bazaguha urushinge azavamo abavuzi gakondo turabemera yego n'ubuvuzi bwacu bw'igihugu turabwemera
ariko nabavuze gakondo nabo tugomba kubaha agaciro kuko badufatiye runini hari benshi barapfuye nubwo ndakubwira ngo nkuwo umwana wa mushiki wa mukuru wanjye wabyaye umwana uri mwishashe kwa muganga bari kumenya uwo mwana bamukura mwishashe gute iyo hataza kubaho umuti aba yarapfuye n'umwana agapfa ariko abavuzi ba gakondo twebwe turabemera kandi bakunganirana n'ubuvuzi busanzwe kimwe nuko nk'ubu ndaguha urugero riri yavuriro rya Muhima hari umubyeyi witwa Nyiraburiri hari ya kugiti kinyoni mperuka afite uburenganzira bwo kujya kunganira ivuriro rya Muhima kubijyanye n'ababyeyi bananiwe kubyara akabaha imiti kandi bakabyara kandi ivuriro rya leta byabananiye umuntu ashobora kubapfana none se ubwo twabinenga gute kuki uwo Nyiraburiri bamuhe uburenganzira kandi akaba bikora gihe ibyo narabibonye kandi ni ibintu nzi nanjye kubashimira nshuti bakunze mu TV online ndiza ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi mwamaje kuba inshuti z'akadasohoka rwose turabashimira muri abantu bagabo cyane kandi iyi nama ibitekerezo byanyu inkunga mudutera ibyo byose ni ibyo bituma natwe tudarara tudasinziriye kugira ngo tubashe kubashakira amakuru abafasha kugira ibihe byiza cyane nkuko muri kubibona kuri kamera mu Mavu TV online turi kumwe na muganga ntabwo ari umushyitsi ku Mavu TV online nagira ngo musabanze abasuhuze hanyuma tuganire turabashuhuje cyane nkuko bisanzwe no mu muco wa Kinyarwanda turababwira ngo amahoro amahoro kandi twese dukomeze kwihangana ku bibazo dufite bya coronavirus bijyanye ngira ngo ni cyorezo kiri ku isi hose kandi noneho tunakurikiza n'amabwiriza ya leta ya ministeri y'ubuzima kugira ngo twere kuba muri guma mu rugo ahubwo tubashe kuyisohokamo kandi buri muntu wese abashe kuyigiramo uruhare nkuko umunyamakuru rero abivuze umubavu abivuze ngende umuvuzi gakondo nkuko abivuze koko umuvuzi gakondo witwa Habishuti Jean Pierre haba nkorera mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ugeze kuri 40 ahitwa Sezike aho niho nkorera neza aho neza y'umuntu ashaka arambona tukaba tuvura indwara nyinshi zitandukanye nkuko bamwe mwagiye mubibona bafite ibibazo by'amahembe abafite ibibazo by'ibitega abafite ibibazo bya zanyabingi abantu badabashije gutera akabariro n'ibindi ngira ngo bamwe bakunze kubimenyera ndetse n'ababashije kutugeraho babashije gukira ngira ngo bamwe mubasha kubabona ngira ngo rero murakoze cyane ngira ngo murakoze hanyuma muga uri munsi y'igiti iki giti bundi kikumariye cyane mu rugo kimariye cyo ko hari n'igihe ubumbwira uti nkozeho hano nagira ikibazo biba bimeze bite ni imiti nifashisha iyi miti irahangaha mpagaze munsi yaho iri mu miti imwe njya nifashisha ndetse inakomeye cyane ngira ngo nk'uko bimbajije ngo kitwa ngo iki ni imiti y'ubwoko ki ngira ngo nk'iki ngiki iki nicyo bita umutagara none uko ngira ukabona kino kimeze nk'igishyimbo iki kimeze nk'igishyimbo nicyo bita rubaba kibamo ibishyimbo imbere kiranababana cyane kirengeje isusa cyangwa se igisura kirakaze ntabwo cyoroshye ariko kikaba ari umuti ukomeye cyane kugira ngo nzakibone nange ubwo byantwaye ikindi gihe cyo kugishaka nkibone cyangwa se nkihabwe nange nkinga ahangaha kirakomeye cyane ni umuti ukomeye ubasha gufasha abantu benshi nk'uko muri kukibona kivura iki ibyo kumbaza ngo kivura iki ni nk'uko wabugiye kumbaza ngo parasitamoro ngo nahite gisinga ikoze mu ki nkakubwira ngo kivura ibi ubwo nabyo ni ibanga rya muganga ubwo nicyo gihe byatuma abantu bose baza kugitwara hano naragicishije naragihawe ugasanga barakijyanye baragihinze noneho ntibagikoreshe nuko binakwiriye ugasanga binyiciye n'akazi ariko bamwe tuzanakibaha kiravura bazaza tubasobanura uko kivura kirakora cyane ngira ngo nibi byose muri kubona ibirogora muri kubona nubwo izuba ryateye rikabyangiza muri kubonamo igikakarubamba hari n'ibindi byinshi murabonamo n'umuravumba ni ibyatsi nyine twifashisha nkuko abantu benshi bakunze kubivuga ni nyakatsi utazi nyakatsi nyine arayinera ariko twebwe hano ni uyu ni umutungo ukomeye cyane ahubwo
bidusaba kujya gushakira n'ahandi hantu kugira ngo tugwize byinshi. Hanyuma turi kuganira twari tumaje kuganira n'ubundi n'abantu wagiye uvura batandukanye baduha ubuhamya bw'ukuntu wabavuye bagakira, ariko noneho muri iyi minsi we wenda mu uyu bungubu nta bindi bintu byinshi turi buze kuvugaho cyane, nagira ngo ubabwire ubibutse abantu badukurikiye muri kano kanya, ubibutse indwara n'ubundi uvura, hanyuma ni unabarangire se bagukura hehe, unabahe nimero za telefone kuko abantu bo biragaragara ko umaje kuba umuvuzi w'igitangaza, kuko abantu benshi ndabona bari kukugana kandi bakanatanga ubuhamya bw'uko bavura bagakira. Nibyo rwose, ahubwo ngira ngo bamwe bamaze kubona yuko bambonye bakerewe barariwe amafaranga barabacucuyeho ibyabo babizeza ibitangaza badashobora kubona, ariko aho bamwe bamaze kumbonera bakamenya bakangeraho nk'abafasha abandi nk'abagiraho nk'abafasha, ngira ngo bamaze kubona ibisubizo kandi tutabatwaye bya bintu byabo, amatungo yabo, amazu yabo ndetse n'imirima, kuko nk'ubu abo mperutse gufasha benshi harimo bari bafite za nyabingi nk'uko bano bari kubyivugira abarwayi babashije gutanga ubuhamya hano, abarimo bafite za nyabingi zitera ibintu hejuru y'inzu bimeze nk'amabuye amasaka nabo babashije kubyumva gutyo babirangirwa n'abandi bantu, ariko ubwo izo nyabingi twabashije kuzikuraho ubu ntazi igihari bararyama neza bagasinzira, abantu batera kabariro bimeze nko kubipa nabo ngira ngo mwabashije kubabona abikinishije abona bo bamaze gukira, babandi barebaho iminota 3-2 bakavuga ngo nabo bari mu gikorwa cyo gushimisha abafasha babo, cyangwa se babadamu nabo batagira santima basa n'abaryama bigunze bavuga bati ntunkoreho uranshaka iki, ibyo bintu mbaza ni ibiki, abona bo bafite ikibazo cy'uburemba abona bo benshi twamaje kubafasha, hakabonekamo na babandi nabo bafite ikibazo cyo kuba bamwe mu Kinyarwanda bita ngo ni bamukagatare, abo benshi nabo tumaze kubafasha muri iki gihe, kuko usanga nabwo ari ikibazo avuga ati umugabo akavuga ati bimeze gute ko mbona nta kigenda bubere ntabwo amazi nta kutateye nk'abandi, biterwa ni ikibazo cy'uburwayi baba bafite, abo benshi twamaje kubafasha ngira ngo nabandi baracyaza nabo bazatanga n'ubuhamya nabwo nabo hano. Si nicyo gusa, hari nabo tumaze gufasha benshi muri iki gihe cyangwa se na mbere yaho bari baratandukanye nyine n'abafasha babo n'abagabo babo n'abagore babo, babasha kugaruka nabo tuzabazana hano babahe ubuhamya, kuko iwacu hano ntabwo ari ibintu bitwara igihe kirekire ngo bizagenda gute ngo ese ninza nzaza niki kugira ngo wa muntu agaruke, hano turabikora mu gihe gito cyane, amazina y'umuntu kuko ikinyarwanda kiravuga ngo izina ni ryo muntu, turabikora ku mazina ya wa muntu, niba umufasha wawe yaragiye yaratwawe n'abandi bagore yaratwawe n'abandi n'abagore bicuruza bo ku mihanda badafite ingeso nziza bakagutwarira umufasha hano uraza tukagufasha mu gihe gitoya cyane ukabura mubonye. Si nicyo gusa, hari abantu bategwa ibitegano mu nzira ibintu by'amahembe bakabyimba amaguru bakagendera ku nkoni, nabo muzababona hano twamaze kubafasha benshi barahari nubwo barwaye nabo bamaze gutanga ubuhamya, ugasanga umuntu aragendera ku mbago aracumbagira ndaribwa amaguru ndaribwa mu mutwe ibintu biranjumbagura, abo benshi twamaze kubafasha hano rero barahari, ngira ngo nabo mu minsi itaha nk'uko bano bahamya babitanze mu buhamya abantu bagiye batuzana tukabafasha tukabavura, ngira ngo nabo bazigaragarira nabo babyivugire bavuge ibyo twabakoreye baze banagenda batagendera kuri zambago bagenderagaho zankoni bagenderagaho, ngira ngo n'uburwayi bwinshi hano tubasha gufasha abantu bwa burwayi kwa muganga batabasha kubona, umuntu ati narwaye njya kwa muganga ariko uburwayi ntibabasha kububona, bikaba ari nk'ibintu by'amarozi, ibintu by'abazimu, ibintu bya nyabingi, ibintu nk'ibyo ngibyo, cyangwa se n'indwara z'amara, ugasanga umuntu ati ndituma haciye ukwezi cyangwa se nkituma haciye iminsi 3 iminsi 5 ugasanga n'uburwayi bushobora kumutera kanseri y'amara, ugasanga bizasaba kuyakata, cyangwa se ugasanga umuntu ati simbasha kwituma, ubwo urumva ko ni ikibazo kiba gikomeye. Si nicyo gusa, dufasha n'abantu benshi ku ndwara nyinshi zitandukanye kwa muganga badabasha gufasha abantu ku buvuzi bwa kizungu, ugasanga umuntu avuga ati ndaryama sinsinzira ndara ndeba nkagera mu gitondo ndeba ati noneho byagera ku manywa nkabasha gufata inzira nafata inzira nshaka kugira aho njya, ugasanga nibwo ndi gusinzira. Abo rero turabafasha kuko bafite ibibazo by'uburwayi bishobora kuba ari abazimu ari amarozi, ugasanga amasaha yo gukanguka nibwo atekereje kongera kuryama agasinzira, cyangwa se umuntu akiriranwa umunaniro adashobora gushira, ugasanga umuntu akora akazi kavunanye cyangwa se akora akazi kavunanye ariko ugasanga ahora n'umuraniro ntafite umwanya wo kuruhuka ntazi ngo umubiri we waruhuka ryari kubera bya bintu biri mu mubiri we bimwangiza byaba ari abazimu byaba ari za nyabingi, ugasanga ubuzima bwe ntibugenda neza. Abo bose rero turabafasha hano, si nicyo gusa,
uzasanga hari abantu bakora imibonano mpuzabitsina bamara gutera akabariro mu gihe cyo kurangiza ajya kurangiza ugasanga arangije amaraso abo nabo bita ibihasha abo nabo turabafasha mu gihe gito cyane bakabasha gukora icyo gikorwa nacyo kikagenda neza bakaba bazima icyo gikorwa cyo gutera akabariro kikaba neza kandi bakanarangiza neza mu buryo bukwiriye nta kuvuga ngo umuntu arangije ngo arangije ngamaraso urumva ko nabyo ni ikibazo gikomeye si nicyo gusa dufasha nabandi bafite bano babyimba ibinyita aribyo twakita kubyimba mabya aribyo bita imisuha ugasanga umuntu ibinyita byarabyimbye bivuye nka bikagira nk'iryiriya ugasanga bari kumusaba kubibaga cyangwa se kubivomamo amazi abo bose turabafasha bagakira neza ngira ngo rero ni indwara nyinshi sinazirondora ngira ngo abo twabashije gufasha nkuko babashije kubivuga ngira ngo nabandi bazatanga ubwo buhamya hano babibasobanuye mu bibone kandi ngira ngo nabafite icyo kibazo nabo batari batugeraho ni karibi wacu bavuga ngo twarazungurutse imisozi turivuza biranga twagenze ahantu hose n'ahantu tutivuje ntibyakunda ni muzi wacu hano ni igihe gitoya twe dutanga iminsi itarenze itatu kugeza kuri irindwi umuntu akaba arakiza abaye muzima ngira ngo rero abadusanga abadushaka bashaka kutugana nomero zacu za telefone zirahari ni mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ugeze kuri 40 ahitwa Sezike nomero za telefone za MTN ni 0789398215 n'abakoresha ya Tigo nabo ni 0782861627 kandi si nicyo gusa ntago dufasha abantu bo mu gihugu gusa kuko ubu hari abantu benshi maje gufasha bari hanze y'igihugu bari ku mugabane w'Iburayi bari ku mugabane wa Amerika bari ku mugabane wa Afurika ariko kure ndetse no ku yindi migabane yindi y'isi bakavuga bati se wadufasha gute kuko niyo kibaza abantu baba bafite ugasanga umuntu yavuye iwabo bari kumwoherereza za nyabingi bari kumwoherereza ibitega bari kumwoherereza abazimu ugasanga aho yagiye nta mahoro ntabasha gukora akazi nta kintu abasha kugeraho abo rero mfite uburyo bwo kubafasha imiti kabageraho mu gihe gitoya igihe kitarenze icyumweru imiti babayibonye nabo bakadushimira bakaduhamagara bakavuga bati mwarakoze ngira ngo nibyo hari ngira ngo rero mwabyumvishije ngira ngo mwabyumvishije umuvuzi gakondo kandi pe nkuko tuba twagirageje gushakisha abantu baduha amakuru kugira ngo tumenye neza ese avura atakorate twabashishikariza kugira ngo mu mugane abahe imiti afite atanga kandi abantu benshi nkuko mumaje gukurikirana ibiganiro tubagezaho ngira ngo maje kubona ko maje kubona neka abantu benshi batanga ubuhamya bwo ku imiti yabakijije kandi abavura atabahenza atabaciye amafaranga menshi niba rero ufite ikibazo cyari cyo cyose cy'ubuzima mugane rwose agufashe kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza turahari rero tuzakomeza kuganira nawe kugira ngo akomeze abagira inama nabafashe muri iyo miti atanga no muri ubwo buvuzi atanga gusa hari n'abashobora kuvuga batari ko uyu muvuzi gakondo tumukure hehe yabivuze nimero za telefone murazibona ko ziri gutambuka no kuri iki kiganiro ni mu muhamagare rero abafashe muri gahunda zose zitandukanye turabashimiye cyane rero mukore subscribe kandi munamugana bahe iyo miti ibafashe komeza mugira ibihe byiza n'ubuzima bwiza roho nziza burya itura mu mubiri muzima murakoze cyane rero turabashimiye mugire umugora mwiza n'ibihe byiza umunsi mwiza bari ku abakiri kumanywa harabari nijoro ku isi ntago tubwirira rimwe kandi ntibunakera rimwe ubwo aho muri hose mukomeze mugira ibihe byiza turabakunda bye bye.